basoza mwe mudukurikiye muri hirya no hino haba mu Rwanda ndetse n'ahandi ku isi ukurikiye ibiganiro byacu nka Never Again Rwanda ku mbuga zacu zitandukanye haba Youth Voices cyangwa se Never Again Rwanda cyangwa na YouTube channel yacu na Never Again Rwanda. Uyu ni umwanya w'ikiganiro cyacu, ni ikiganiro tubasezeranya ko tuzajya dukomeza kubageza ariko by'umwihariko ari ikiganiro cy'urubyiruko cyakorewe urubyiruko kandi kizajya kibanda ku bibazo bigiye bitandukanye by'urubyiruko. Kuri uyu munsi rero tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko aho tugira tuti ni iyihe myifatire urubyiruko rukwiye kugira kugira ngo kwa Anita Mutoni Wase ndi umukozi wa Never Again Rwanda imyaka igiye kuba 7 nakoranye cyane cyane n'urubyiruko nduyobora mu gihe kigera mu myaka 2 n'igice ubungubu ndi mu bijyanye n'icungamutungo ariko urubyiruko sinabigiye kure ndishimye cyane gukorana namwe murakoze. Urakoze Asumane, mu by'ukuri iki ni ikiganiro cy'urubyiruko mbanje ku je gukurikirana ubuzima bwayo bwa buri munsi. Urumwe mu bantu mwatangiye mukorana n'urubyiruko cyane n'uyu munsi ndetse urubyiruko rukomeza kugaragara ko ruri hejuru cyane muri gahunda zose zitegurwa kubera iki urubyiruko. Ibi ngira ngo biraza kudufasha kugera muri ya nsanganyamatsiko yacu neza. Urakoze. Icya mbere navuga ni uko ubundi urubyiruko ni umusingi w'iterambere ariryo ryose, aho bikaba bisaba ko urwo rubyiruko rugomba kuba rufite ubuhanga z'urubyiruko twaruvana kuri iyi ntera tukabigeza kuri iyi. Turabona Anita hano ngira ngo avuze ko amaranye na Never Again hafi imyaka 7 ni igihe kinini cyane. Anita, kuva ugeze muri Never Again Rwanda, gahunda za Never Again Rwanda nk'urubyiruko, ndakwibuka uri mu witabira ibiganiro bya Never Again bigamije kubaka amahoro, witabira ibiganiro bya Never Again bigamije gufasha urubyiruko kuvugira mu ruhame, by'umwihariko ntabwo ndagera kuri gahunda yawe noneho kuba umukozi wa Never Again Rwanda, byakugejeje ku ki by'umwihariko?
urakoze Somali. Byangejeje ku kintu gikomeye ko navuga, kuko kuva kera nicaye numva ko ngomba kugira uruhare mu mpinduka zaba ari z'abantu turi kumwe, zaba ari z'abo tubana. So dukurikiye kandi tubamenyesha yuko mudukurikiye ku mbuga zacu nka Never Again zitandukanye, harimo urwa Never Again Rwanda rwa Facebook, harimo urwa Youth for Change Rwanda, Youth Voices Rwanda, muranyihanganira na kuri YouTube channel yacu Never Again Rwanda. Hanyuma turagaruka kuri Dr. Joseph, umuntu wabaye hafi urubyiruko, abenshi nabonye barimo kwandika bavuga bati umubyeyi wacu Dr. Joseph yaduhaye inzira yo kureba imbere heza hagana hazaza hacu heza. Iyo murimo gufasha urubyiruko, ubundi niki mutegereje ku rubyiruko? Niki mubona mushaka mu rubyiruko kuri izi gahunda zose mufasha? Murashaka kugeza, murashaka kugera kuki mu gufasha urubyiruko? Ya urakoze Osman. Nyaho ikintu cya mbere nabanza kuvuga ni uko njyango wenda turi bake mu bagize amahirwe yo kugira nibura ababyeyi bize, ababyeyi bazima ku buryo babashije kutubera intangarugero bakanadusaba gukora cyane. Njyango ni nayo mpamvu ushaka kuvuga ko turi cyo uno munsi.
na follow kuri social media zacu channels na komisa ndiye bagiye mu Rwanda ko Facebook na kuri bagiye mu Rwanda n'izo muri bona hanyuma yo kuri Rwanda naho Facebook ya wa Facebook ya na Twitter mukadukurikira aba ibitekerezo byinshi kandi mu burana ibitekerezo bitandukanye n'ubundi bwo bishya no bringi ho mu Rwanda cyangwa kugeraho reka komisa Anita Dr. Joseph yarimo kutubwira urukundo rusumani njyango cyo navugaho cyambere ndabivuga mu buryo butari nzitizi ahubwo njyango nzitizi zihari zo ntizabura cyane cyane hari abantu baba negative cyangwa se byose kumva ko ntabwo nagishobora ikindi cyose sinagikora urumva iyo niyo nzitizi ihari ya mbere ariko njya nkunda gukurikirana ubuzima se ihinduka wowe ibanza ube iyo mpinduka so impinduka zo zishobora kuba nyinshi inzitizi zishobora kuba nyinshi kugira ngo impinduka ibashe kuba yabaho ariko ikintu cya mbere tugomba kwishyiramo ko ese ndashaka ko hari impinduka iba ese muri njyewe ndumva byifuza so aho ngaho niho hantu biva so urumva kubuildinga iyo sense ya positivity muri wowe kumva ko ikindi kinagishobora ntiwikandamize muri uko mvuga ati I can't sinanyura hehe ubu ngubu dufite ijambo niko navuga dufite social media ushobora kuvuga ijambo rikagera ku bantu benshi batandukanye ushobora kugira igikorwa runaka cyo kubaka amahoro maybe cy'impinduka ukavuga uti nshobora kunyura hano na hano so igihari cyo dufite platforms nyinshi zitandukanye zishobora kuba zadufasha njye mbona nta nzitizi rwose igomba kutuzitira ku buryo twagira ku kintu dushaka kugeraho murakoze cyane Dr. Joseph utagusubije ijambo Anita hari icyo yaravuzeho ariko nk'abantu mukurikirana urubyiruko ubuzima bwa buri munsi ku wundi bwamaze kutubwira urubyiruko rwabegereye rwo muri East Africa babagezaho icyifuzo cyabo ariko by'umwihariko tunarebye n'aha ngaha mu Rwanda aha dutuye abari muri aya matsinda yose dukorana nayo abari muri aya matsinda atandukanye abayobozi rukora naho bagenda bahura ari abakuze n'abato hari ibibazo bagenda bagaragaza bahura nabyo by'umwihariko bishobora kubabuza rwa rugendo rwabo rugana kuba umusemburo w'ibyiza umusemburo w'aheza nibihe mukunda guhura nabyo by'umwihariko urakoze icyo navuga nuko icya mbere hari ya inzitizi zirahari kandi inzitizi zizahoraho yuko ni bimwe bigize ubuzima ariko akenshi inzitizi bahura nazo hari inzitizi zijyanye n'amikoro ugasanga ibintu bakora bikeneye amikoro kugira ngo nibura babashe kwandika urwandiko babashe niba yandikira urwego runaka akeneye kugira ngo aze guprinting urwo rwandiko cyangwa akeneye itike iri bumugeze mu karere runaka cyangwa ku rwego runaka icya kabiri inzitizi ya kabiri ni ikijyanye n'inama urubyiruko kubaho ruba rufite amaraso ashyushye bagira ingufu nyinshi kandi bakagira umuvuduko njya mu cyo bita being ambitious it's good to be ambitious ariko ugomba gusuzuma amikoro ufite intege ufite ukamenya uburyo ubikora noneho urubyiruko inzitizi ya kabiri babura abantu babagira inama ariko nyamuneka hano
nana rekabe tubigenza gutse hano none utanyana nibi nugera kuri kintu iki ujye kuri iki ngiki ariko ibyo ngwe none nkavuga nkanongeraho ko isi nayo ifite umuvuduko usibye iyi covid yatumye umuvuduko w'isi na kubgashu bwabanye umuvuduko ariko isi yari ku muvuduko uteye ubwoba noneho urubyo rukisanga navuga ko rwagisanga mu masanganzira nabo bigatuma baba too ambitious ugasanga aho kugira ngo abantu babafashe aho ugasanga bangana na urubyiruko rurifuza ibintu byinshi ariko nuko arabuza abantu bashaka kubagira inama kubabwira ariko nyamuneka nimugabanye aho cyangwa nimugire icya gatatu ni ikibazo muri rusange navuga ko nababwiye ko ibyo twakoze tunatanyana neza ariko kuri kaminuza abantu tugasoma tukajya mu biganiro mpaka bigasembura n'imitekerereze yacyo bigatuma turushaho gutekereza byimitse ariko muri iyi minsi ni ikibazo abashakashatsi bazareba ni imyigire muri iki gihe imyigire ntabwo ifasha urubyiruko kugira ngo bagire ya mitekerereze yimitse so ugasanga hari ibintu byinshi byiza urubyiruko rufite ariko ya critical thinking za tools of analysis ukuntu basesengura ikibazo ukuntu basesengura ariko ibyo byose abantu babikura mu mashuri cyangwa bakanabikura no mu miryango yabo icya kane kubera ibyago iki kibazo cyagize bikarinda bigera kuri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 urubyiruko rwinshi rwabuze imiryango kandi niba ngibi ndimo mvuga ni uko hari umuryango nkomokamo so umuryango ni umusingi wa buri kintu cyose uko umuntu yitwara imitekerereze umuryango uguha umurongo ariko nk'uko mubizi rwinshi rutigeze rugira aya mahirwe yo kugira imiryango imiryango murabizi mu bijyanye n'ibyo dukora bijyanye n'isanamitima hari urubyiruko rwishyaga hamwe bakishakamo umukuru cyane cyane bya bindi ARG yakoze bakishakamo ababyeyi so hari inzitizi cyangwa imbogamizi bashobora kugira ariko bikomoka ku mateka iki gihugu cyagize so ibyo byose icya gatanu ni uko ntabwo urubyiruko rufite amahirwe yo kugira abantu benshi bashobora kujyaho ngo barutege amatwi ariko icyiza kiriho uno munsi ni uko leta yacyo irimo irashyira imbere kubaka ubushobozi bw'urubyiruko niyo mpamvu urubyiruko rudakwiriye gutesha ayo mahirwe ubusa bakexploita imiyoborere myiza ihari imiyoborere ishaka kugira ngo urubyiruko rube moteri y'iterambere noneho nabo bo bakaminge izo nzitizi urakoze cyane Dr. Joseph hanyuma n'abadukurikiye dukomeza kubabwira yuko mwakomeza gutanga ibitekerezo byanyu ese mubona ari iyihe myifatire urubyiruko rukwiye kugira rukwiye gukomeza kugaragaza kugira ngo rube impinduka zihamye impinduka z'umusemburo w'iterambere impinduka z'umusemburo w'ahazaza heza muri studio dukomeje kubana na Anita na Dr. Joseph dukomeza tuganira dusesengura iyi ngingo ariko namwe mukomeze mutange ibitekerezo kuri za social media channels zacu twabahaye ibitekerezo turakomeza tubiganireho Dr. Joseph hano hari umuntu isabaza ikibazo ngira ngo ni nacyo tugiye kureba
wari umaze kugaragaza yuko urubyiruko rusa nkaho cyangwa se rwagiye ruri mu nzego zitandukanye zifata ibyemezo rugenda rugaragara mu kuba ibisubizo by'ibibazo bigiye bitandukanye mu nzego zitandukanye haba kwihangira imirimo haba muri iyi mirimo isanzwe yo gufasha ubuzima rusange bw'igihugu ariko wababajije ikibazo atari kose ubundi izi mpinduka zishoboka gute mu gihe urubyiruko tukibona umubare mutoya cyane warwo mu nzego zifata ibyemezo kuko aravuga ati ubundi twabonaga ubundi ingi yagombye kuba intambwe yacu hari uburyo mubibona reka wenda tuze guhera kurandita ese ikindi turabona ikibazo n'ubundi urubyiruko rusa nkaho nabyita nk'inzitizi ikibazo urubyiruko kuba wa musenge cyangwa hari n'izindi mbuga n'ubundi bakoresha urakoze Sumane ahamya ko ntabwo urubyiruko rwose dufite mu Rwanda cyangwa se ku isi hose ntabwo rushobora kuba mu myanya ifata ibyemezo sinzi niba tubyumvaga naho kimwe twese ariko nta muntu nk'urugero hano mu Rwanda nta muntu ubuza umuntu kuvuga icyubaka ashaka kuvuga nkeka ko ari nayo mahirwe ya mbere dufite kandi akomeye kuko dufite ubuyobozi bwiza kuko dufite imiryango myinshi itandukanye iduhereza ijambo nk'urugero nka Evergreen Rwanda dufite amatsinda menshi atandukanye ahereza urubyiruko guhurira hamwe akavuga icyo akavuga icyo atekereza mu kubaka amahoro se mu kuba bafatanya nk'urugero dufite amaclub agera muri 90 n'ayandi mu Rwanda hose aho ngaho niho hantu hambere tugomba guhera tuvugira ibyo icyaduteza imbere ndetse n'ibyo byifuzo dufite naho twabivugira bikaba byazamurwa dufite social media zitandukanye hari Twitter urabona Twitter muri ino minsi yo iri gukoreshwa cyane urabona ko hari ibintu byinshi bivugirwaho nk'urugero ubona hari nk'umuntu ushobora kuba ugize ikibazo runaka uratanginga polisi uratanginga RIB uratanginga Never Again urumva ako kanya bahita bagusubiza so ikintu hano nshaka kuvuga ni uko kuba tutari muri iyo myanya ifata ibyemezo ntabwo ari ibintu umuntu wese byatuma natwe twivuza ngo ntitugire ikintu dukora hano mbese mbona hariya kuri iyo kristu yacu ngira ngo ni ubuhanga bw'ubuzima n'ibiza gukunda arabitwereka hari umaze kumusubiza atari ko ngira ngo tumaze iminsi tubona impinduka zikomeye cyane ku rubyiruko aho imyanya myinshi ubungubu basigaye bashyiramo abantu ubona ko rukiri n'urubyiruko cyangwa se bakiri bato cyane Dr. Joseph ngira ngo muraza kudufasha kubyumva niba iyi ngiyi yaba ari ya mpinduka irimo kugana kuri ya nsanganyamatsiko yacu ya nibyo icya kabiri nk'uko mubizi cyangwa nuko nigeze no kubivuga ni amateka y'iki gihugu iki gihugu cyagize amateka atari meza bituma ayo mateka yigishwa abantu bituma abantu bitabira politiki zitari nziza ku buryo igihugu cyarinze kigera muri jenoside yakorewe abatutsi ayo mateka yigishijwe n'abantu kandi abo bantu abayagizemo uruhare barahari nayo ayo mateka yakomerekeje barahari ariko muri iyi myaka 26 ngira ngo tumaze kugeramo cyangwa ishize hari abandi bantu kandi urubyiruko hari ngira ngo iyo generasiyo y'urubyiruko itarigeze igira uruhare mu byabaye kandi iyo generasiyo yabonye ibyiza yatojwe na politiki nziza ku buryo ari wo mwanya nyawo kugira ngo bajye muri iyo myanya kubera ko nibura imitekerezo yabo itandukanye n'imitekerezo yacyo itandukanye n'ababonye ya mateka mabi
ahubwo icyo twavuga n'icyo twavuga n'iki nuko ubwo rubyiruko rumaze kujya muri iyo myanya ukwiriye gukora iyo bwabaga bakagira imitekerereze myiza bakirinda gukora nk'uko abandi abandi bakora nabi bakora kuko turacyafite ibibazo by'imitangire ya serivisi itari yo wajya gusanga umuturage yarirwa azenguruka ku karere cyangwa ku murenge asaba icyemezo ubungo dufite amahirwe hari irembo aramutse ashatse gukora nk'abandi yazaba ahemukiye rwa rubyiruko kubera ko nk'uko mwabivugaga ntabwo urubyiruko rwajya hose kandi naho hose tuvuga haracyarimo abantu badakora neza haracyarimo abayobozi wandika nagusubize ukabikazarinda ujyayo witwaje kopi y'aho bagusinyiye ubungubu uyo wohereje imeri ujya muri senti ukayifotora ukazagenda ugaragaza ngo rwose nabandikiye ntimwanshubije so urubyiruko narwo rufite amahirwe yo kuba ruhabwa iyo myanya no kwirinda iyo mikorere itari myiza niba bakaba nk'uko Anita yabivuze icyo bifuza kuba cyangwa icyo bakwiye gukora nk'uko bakwiye gutanga serivisi nk'uko nabo bakifujwe guhabwa izo serivisi so n'umushubije nakubwira ko yes nibyo ariko birasaba ko urubyiruko rwitandukanye n'imikorere mibi rukaba rwa rubyiruko twifuza kuzaraga iki gihugu murakoze cyane Dr. Joseph murakoze cyane Anita dukomeje kujya mu bitekerezo by'abadukurikiye bagiye batwandikira ubu nawe aratubwira ati erega wakomeye ingasire yakoma n'urusyo ati urubyiruko rwo n'ubundi rutaretse ibiyobyabwenge ntabwo ruzaba umusemburo w'icyiza habe na gito ati kuko turacyafite umubare w'urubyiruko rwose rukibaswe n'ibiyobyabwenge ibiyobyabwenge n'indi myitwarire tubona yuko idakwiye irabangamira gute inzira turimo kuvuga tugana mu nziza reka wenda mbere kurandita kuko ngira ngo ni nawe ubana cyane n'urubyiruko urakoze Sunani nibyo koko umuntu wafashe ikiyobyabwenge byo ibintu biba byarangiye uburwere ni wabwayobye kandi bimaze kugaragara ko urubyiruko rufata ibyo biyobyabwenge rugenda rwiyongera yaba ari mu Rwanda yaba ari hanze y'u Rwanda ariko njye ntabwo mbona ko ari ikintu cyiza kuko bizatuma tudindira ntabwo twagera mu yandi magambo kuko niba hari impinduka dushaka kubona wa mugani niba dushaka kuba umusemburo wo kugira ngo tujye hasanze kuba umusemburo w'icyiza umusemburo w'iterambere ibyo biyobyabwenge ntibizamo mpamya ko ahubwo tuzasubira inyuma tuzasubira hahandi habi twari turi so nibyo urubyiruko rukwiye kubishyiramo imbaraga rukumva ko ibiyobyabwenge byo bitari ikintu kigomba gushyirwa imbere kuko ibiyobyabwenge bishyizwe imbere tukanahantu twazagera ariko nibyo ubwo hari urumogi hari n'ibindi byose biba byafashwe n'abo bana batoya bakabaye aribo bari imbere mu gukora neza mu gutera imbere so mpamya ko ari inzitizi tugifite ariko nanone tugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo irwanwe kandi icike murakoze cyane Dr. Joseph ngira ngo dukwiriye kubirebera mu buryo bubiri akenshi hari ubwo dushaka kubureminga urubyiruko ariko nk'uko nabivuze buriya umuryango niryo pfundo bifasha umuntu cyangwa na n'urwo rubyiruko tuvuga kugira ngo rube icyo abantu barutezeho kuba ariko akenshi
tunabwizanyije ukuri imiryango yacu mu Rwanda myinshi ntagitekanye kubera ayo mateka ntagitekanye kubera amikoro umugabo arimo arashakisha umumama arimo arashakisha abana babaye aba bakozi sukure nabo nabo ndenganya abakozi aka bakozi nabo batanga icyo bahawe so iyo wasigiye umwana wawe umuntu aragize urangiza wa kane primary umuntu nawe utarabayeho neza ubwira kugira ngo umukozi aze abe umukozi ave kanarange haba hari ibibazo yanyuzemo so nawe ubwo uribwira keta afite ubuntu bw'Imana babandi basenga ibyo bajya bavuga azakurira umwana neza so kubera ko ababyeyi nabo nta mwanya bafite ugasanga abana babaye bakuze nabi nta murongo ababyeyi batashye barushye so iyo umwana agiye kwiga akava muri primaire akava muri secondaire azahura n'urundi rubyiruko noneho narwo rumeze nkawe aho rwagiye muri ibyo bwenge so usange umwana yagiye muri drugs ariko abantu bike bagasesengura uburyo umuryango ubayeho today nibura hari umusanzu twatanga turimo turasaba urubyiruko ngo ruve muri drugs aho nawe dukuraho ibituma urubyiruko rujya muri drugs we have dysfunctioning families and we have irresponsible parents ubu ngubu leta irimo iragerageza kureba uburyo twagira umuryango uhamye umuryango ukwiye ariko dukwiye kwibaza uburyo abantu bubatse iyo miryango yabo ese bayubatse babitekereje rwa rubyiruko twavugaga ubu ngubu bageze mu myaka yo gushaka ese ugiye gushaka uzi ibyo ugiyemo ese ugiye gushaka ufite amikoro kugira ngo wubake uyu muryango uno munsi nagiye mu mujyi hari ibyo nashakaga mbona umumama arimo arasaba n'umwana we waje yirukanka avuga umufungurire numva na mama we aje asaba icyahise kiza mu mutwe wanjye ni uko uyu mumama ashobora kuba kandi yari afite abana babiri wenda ushobora gukosa ukabyara umwe ese n'uwabye wa kabiri udafite amikoro so ababyeyi bajya ku impamvu ivuga ni uko wa mwana ujya muri rwa rubyiruko haba hari ibibazo rwanyuzemo ariko ni uko sosiyete cyangwa ababyeyi cyangwa imiryango ikwiriye kwicara igakora analysis ariko noneho urubyiruko rwagiye muri drugs dukwiye kubufasha leta yashyizeho cya kigo cya kiwawa cy'ingororamuco ariko hakwiye no bikwiye kuba inshingano za buri munyarwanda wese kugira ngo dufashe urwo rubyiruko iyo twe gusa kuba dusaba urubyiruko rwirinde ariko noneho ababigiyemo ntabwo bavuga ngo byinde urebe babirimo ariko twabafasha gute kugira ngo babivemo ahubwo urubyiruko rutari rwabijyamo dukwiye kuruba hafi tukarwereka ingaruka zo kujya muri drugs tukanababwira ko ari ukwibuza amahirwe ariko noneho tugasaba n'imiryango uru rubyiruko rukomokamo
igerageze yuko urwo rubyiruko ntago ntamurwinze rusaba kugira ngo ruze kwisi ababyeyi batumye urwo rubyiruko rujya ruza kwisi bakwiye gufata intambwe ya mbere gukora ibyo basabwa kugira ngo barere wa Rwanda muzima Murakoze cyane Dr. Joseph. Dukomeza kwibutsa yuko mukomeza gutanga ibitekerezo byanyu ku mbuga zigiye zitandukanye aho muri hirya no hino kandi ibibazo mugiye mufite muraza gukomeza mu bibazo yaba Anita yaba Dr. Joseph turaza kubafasha kureba uburyo byaza gusubizwa ikiganiro cyacu none turagikomeje. Anita, ubwo wowe wamaze kugera muri uyu murongo wamaze gutangira kubibaza mbuto za wa musengero turimo kuvuga urundi rubyiruko turaza kurebera muri ihendero rwamo ni gute tubuze kumenya ko urubyiruko rwamaze kugera kuri wa murongo muri wa murongo turimo kuvuga turabireba gute turabibonera kuki ngira ngo muri bibiliya kubemera nibo bavuga ngo bamenyera ku mbuto zabo ndashaka kuvuga za imbuto urubyiruko rukwiye kwera kugira ngo tumenye ko ruri muri wa murongo w'umusengero w'impinduka nziza. Urakoze Sumani. Ngira ngo twigeze no kubikomozaho kabiri. Ikigaragara cyo urubyiruko rurakataje niko nabyita kuko tusubiye inyuma gato mu mateka aranze igihugu cyacu urubyiruko rwarakoreshejwe cyane urubyiruko rwashyizwemo ibintu rugira uruhare rukomeye mu kwica abatutsi muri Jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Urubyiruko rwabishyizemo imbaraga nyinshi niko nabivuga. So muri uno munsi indorerwamo nabivugamo icyo gihe njye uko ndebye uyu munsi mbijyanye na kiriya gihe bari bari imbere byose bakababwira mukora iki mukora iki mukora iki bakabikora. N'uyu munsi leta dufite iduhereza navuga ko dufite rugari yaduhaye rugari ngo nk'uko umuyobozi wacu yari yakomeje gukomeza kubivugaho kuba rufite iya mbere mu kugira iryo jambo yaba ari mu buyobozi yaba ari hehe ngiye mbona ko atuka hari ahantu rwavuye hari niho rumaze kugera kuko hari nk'umuntu nk'urugero njya nkunda gukoresha twita cyane ukabona hari nk'umuntu unyuze ku muntu urenganye ukabona afashe ifoto ayishyizeho abwiye abantu bose igisubizo kikaba kirabonetse ako kanya so mbona ko iyo ari yo ndorerwamo ya mbere ko hari ikintu bari gukora kandi turakibona si no kuri izo social media gusa reka nkwerekamo muri kino gihe cya covid ibintu byarahindutse byabaye ibindi ariko twagize urubyiruko rwateye imbere rwateye intambwe bajya kuvuga ati mureke tuba abakorera bushake tugiye dufasha abantu gushyiramo distance hari abategera amabisi tubafashe kubigisha uko bakaraba intoki tubibutse kwambara udupfukamunwa abo nta bandi bantu bari kubikora ni rwa rubyiruko tubona hari ku muhanda bambaye ariya mashati y'umuhondo niko nabivuga icyo ni ikintu cyiza twaboneramo urubyiruko ni indorerwamo navuga ko twese turabibona ko kamwe ntago baryamye bari mu mbaraga zabo tukabari bafite intambwe nziza. Murakoze cyane Anita. Reka tugaruke kuri Dr. Joseph nubwo turimo no kwegera umusaza w'ikiganiro cyacu. Dr. Joseph, urugamba umaze imyaka igeze hafi muri 17 mu Rwanda rwo kuganisha urubyiruko guheza kuganisha urubyiruko kubagira abantu batekereza bagatekereza icyiza abantu babe igisubizo cy'ibibazo bafite mu rugeze hehe mufite icyizere ko hari impinduka bitanga. No tugize ahashimishije iyo mbona Anita nomba nkabona Sumane nuko wikuramo ariko nawe nava kuri mbuto zacyo so nibwira ko nibura
niba tugize ahashimishije ku buryo nubwo ejo bwacya nkasezera nkajya mu bindi nibwira ko ibyo twatangiye byakomeza kandi njyanure nabyo dukwiriye ku yo umuntu akora ukwiriye guhora wibaza niki nshaka kuzasiga ni iyihe rigase nshaka kuzasiga ngira ngo akenshi ni mumara nabizi ngira ngo urebye muri Afurika abantu bava mu bintu abantu igihe kiragera abantu bakaza yasezera kuri iyi si ariko ibintu basize byose bikabura ariko abazungu bo nka nk'ubu ujya wumva ngo Rockefeller Foundation abazitanye ntabwo bakiriho cyangwa ukajya kumva ngo company runaka cyangwa ikigo runaka ugasanga ikigo kimaze imyaka 200 ababitangiye batakiriho aho kubera ko bubatse abantu bubatse inzego bubatse n'ibikoresho bikoreshwa kugira ngo inshingano n'akazi kagende neza so nibyo natwe dukwiriye kugerageza bikaba umusingi w'ibyo dukora byose noneho nta rwa rubyiruko dusaba kugira ngo rube rujya muri za nshingano bakaba bafite bya bikoresho ikindi tukabaha umwanya wo kugira ngo batekereze birenzeho umushoza bita innovative yuko iyo urebye urubyiruko ubungubu bakeneye space for participation ubwisanzure kugira ngo bitabire ibikorwa bishimire uburenganzira bwabo ikindi banatanga ibitekerezo ikindi bakeneye space kugira ngo binovating batekereze bavumbure benshi bari muri IT computer science batekereze birenzeho bavumbure udushya bajye muri za mu masomero basome babashe kujya gutanga ibitekerezo muri za politiki zubaka hari za laboratwari babashe kuzijyamo ubu isi irimo irahangayitse barimo barashakisha urukingo rwa covid ibyo byose ni uko natwe cyangwa n'abandi baturenze dukwiriye kureba niba ibyo bintu twabishyira mu buryo kugira ngo rwa rubyiruko rwifuza rube rufite ibyo rukene cyangwa ibyarufasha kugira ngo babe innovative banakore neza hanyuma noneho bazabashe kugira ngo ibyo abantu bakoze babikomeze tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu Anita nagira ngo mubaze akabazo hari byinshi wagiye utubwira hari na byinshi Dr. Joseph yagiye abwira urubyiruko rugenzi rwawe rurimo kudukurikirana ku mbuga zacu zitandukanye hari inama wumva wagira barumuna bawe aba basaza bawe bakiri bato bakirwana no kugira ngo babe bagira muri rwa rwego umaze kugeramo urukoze Sumani ikintu cya mbere navuga cyangwa se inama ya mbere nabagira bumve ko bashoboye turashoboye kandi ikintu duhora twishimira ni uko dufite uruvugiro niko navuga mu magambo make umuntu ushyigikiwe umuntu ufite aho atekerereza dufite amahoro dufite ibindi byose dufite donc twahawe uburyo bwose bushoboka bwo kugira ngo ube wagaragaza ube wakwivamo ukavuga uti ndumva iki kintu gikozwe cyangwa byagenda gutya byaza kugorana nta hantu dufite tuvugira tudafite uburyo cyangwa se wenda uvuga ukaba wafunga ko wakubitwa ariko ikintu cya mbere twumvise ko tugomba kwivamo uko dushoboye icya kabiri kuba optimistic ukavuga uti ndashaka iki kandi nzakigeraho
nkuko docteur yakomeje kubivuga nabari gutegura ibikorwa bitandukanye dushobora kwihuza buriya iyo mwihuje nyuma iyo mwavuze ati asoma nashoboye iki runaka udashoboye iki reka twihuze izi mbaraga tugire icyo tugeraho n'uwo muti wa covid uhaboneka nayo muhora arambye niyo resis muri muri amerika n'ibindi byose byavaho so kumva ko umugenzi wawe yagiye icyo agufasha nawe ufite iki kuri mu mva cyaguteza imbere numva icyo kintu cyo gukora groups kugirana inama kushaka abantu bakuru ukababaza urabyumva ute nduma nshaka kugera kuri iki bakakugayidinga numva icyo kintu cya mbere icya kabiri dufite opportunities nyinshi zitandukanye muri neighborhood zacu hagiye harimo ikintu gishobora kugufungura umutwe ukavuga uti I can create this so amahirwe dufite cyangwa se opportunity dufite cyangwa se uburyo bwinshi bushoboka dufite nitubukoresha yeah so dufite n'uburyo bwinshi bwo kumvwa ntabwo tugomba kuburyamira tubibyaza umusaruro nzi ko tuzagera kure urakoze cyane Anita muri ubwo buryo bwinshi Anita arimo kuvuga harimo n'izi mbuga umuryango Never Again Rwanda washyireho urubyiruko harimo by'umwihariko nk'uyu rubuga rwa Youth Voices Rwanda cyangwa se ijwi ry'urubyiruko ni urubuga ahanini rugamije guha ijambo rugamije guha ijwi rugamije guha uruvugiro urubyiruko mukomeze mutwandikire mukomeze muduhe ibitekerezo hanyuma ubutaha namwe hari bamwe muri mwebwe tuzatumira mukaza tukaganira ngamo kuri televiziyo yacu Dr. Joseph turimo gusoza ndihe namu wa urubyiruko hari ikibazo cyakomeje kugaragara cyane cy'abamenta cyo ku rubyiruko rutagira abamenta rutagira abo bigiraho rutagira abo rureberaho babyifate mu murazo kubagira inama ariko ngo babwire se baraza kureba abantu bakuru babona hafi barakomeza baze mu biro byawe uzabona umwanya wo gukomeza kubagira inama kuko bose mu barabuga ati dukeneye umumenta nkawe babyifate mu gute kubagira inama tunasoza urakoze icyambere nuko na inama najya nuko urabona muri iyi minsi hari urubyiruko rwinshi ruri ku mbuga nkoranyambaga nuko bakwiriye kugira uruhare cyangwa kugira inshingano kumva ko ari inshingano yabo ibyo bashyira ku mbuga nkoranyambaga ni ibintu byubaka ni ibintu bifite icyerekezo ikindi ntibakwiriye kumva ko ibintu byose babona ku mbuga nkoranyambaga ari byo so bakwiriye kuba responsible and accountable ya ku bijyanye n'ibyo basoma ku mbuga nkoranyambaga ikindi ni uko bakwiriye guhagarara ku kuri bakumva ko badakwiriye ku nk'uko Anita bivuze urubyiruko rwarakoreshejwe mu guhekura iki gihugu no kwitabira jenoside so ariko iyo baza kuba bahagarara ku kuri ntabwo urubyiruko rwagakoreshejwe so bakwiriye kumva ko igihe icyo ari cyose bakwiriye guhagarara ku kuri ikindi ni uko badakwiriye guheranwa n'amateka badakwiye guheranwa n'akababa cyangwa umuntu akumva ko umuryango utamufashije akumva ko isi yarangiye cyangwa nta mahirwe azagira so ariko nabo bakwiriye kubyaza amahirwe bafite niba ari uwiga agashyiraho akikarenge agasoma agakurikirana amasomo neza kugira ngo nibura ayo masomo azamugirire akamaro ikindi ni uko ibyo bakora byose bakwiriye kugerageza kuzajya babikora neza bakumva ko niba ngiye muri iki ndagikora neza keretse wenda kinaniranye cyananirana ukakivamo ariko ntuge ahari urubyiruko rusange rufite focus mu bintu byinshi
bwacyo ugasanga nanikintu na kimwe bakoze focusing kuri bike ariko bikore neza nubikora neza yamahirwa azaza agusanga niba bazanga ariko ninde uzi gukora coding ariko tuzi tuzasumana kubera ko uwo wabikoreye wabikoze neza ninde uzi gufotora neza munezero kubera ko yafotoye neza ariko n'ufotora hakajyamo imirasire y'izuba so urubyiruko ni rugenze rufocusing ku bintu bafitiye ubushobozi none wanabikore neza try to be the best in whatever you are doing so okay si byiza kwivuga ariko kanivuge nibazamvuge napfuye ibyo mwaragiyewe niba niyemeye ndajya gukora iki ngiki ndagikora n'umutwe wanjye n'ubwenge wanjye byose iyo binaniranye ndabireka n'uwo nzajya mu bindi ibyo bindi nabyo ngiyemo nabyo nkabikora neza so my principle is that I have to always do the best or whatever I'm doing I do it well nibyo mfite nibyo amaze kugeraho nuko ngerageza ngerageza kubikora neza so icyo navuga ni uko urubyiruko nabwo nibagire iyo thinking ibyo bakora babikore neza icyanyuma ni byiza kuba ambitious ariko iyo wahuye n'imbogamizi niwibwire ko isi yarangiye subira inyuma ugishe inama uvuge ko wenda hano bitagenze neza hari urubyiruko rwinshi hari n'abo abanyuze mu maboko yanjye ariko bahura n'ibibazo ntazajya kubaza kandi akabita bigeze ngo yo byagenze gutyo ese kuki atambwiye so nibwira ko baba bumva bibateye isoni kuzana bakaba rwose twahuye n'ibi bibazo so kandi nta muntu udahura n'ibibazo ariko mu gihe ugize amahirwe hari umuntu ushaka kugira inama gerageza uzajye umugana akugira inama hari urubyiruko nzi nta muntu ubona mushaka kuba muzi ariko bagiye bahura n'ibibazo runaka ariko ugasanga bavuye ku murongo wenda bagiye kugerageza ibindi ntabwo bifuza ko wenda umuntu amenya ibibazo baba baragize ko njye nabagira inama ko kugira hiccups cyangwa challenges it's part of life so niba wumve ko it's a shame to come back and seek advice kugira ngo nibura babashe ibyo bakora kubikora neza natwe twagiye duhura n'ibibazo njya mbwira abantu ngo twize gufunga never again kabiri twabuze amafaranga y'ubukodesha ariko ntibyabuze ko twongeye kubura umutwe turakomeza so nibyo urubyiruko nabwo rukwiriye kumva ni byiza kuba ambitious ariko iyo utagize ku byo wifuzaga ntucike intege komeza wegere abantu bakugira inama murakoze cyane Dr. Joseph murakoze cyane Anita murakoze namwe abari badukurikiye ku mbuga zacu muri hirya no hino haba mu gihugu ndetse hanze yacyo turabashimiye cyane ko mwabanye natwe hanyuma tunabifuriza ibihe byiza ikiganiro cyacu kizakomeza ubutaha ndakeka amasaha azaba ari nk'aya kandi nanone reka tunabisigura kuko cyatangiye gitinze ari ku buhanga bw'ibyuma ubutaha tuzagerageza kubagereza amasaha Imana ikomeze ubarinde mugire ibihe byiza murakoze cyane